Ingabire Marie Immaculée ati ntabwo dutinya urwego cyangwa umuntu runaka hari umwisumbuyeho ariko tuzi ko hari umukozi wanyu bigeze kwica nubwo ari mu myaka yatambutse. Baramwishe ariko kuba baramwishe ni n'abasirikare bamwishe uzi ko banahamijwe icyaha n'urukiko baranakatiwe n'ubu baracyafunzwe ariko ibyo ntabwo byagutera ubwoba. Rimwe kabiri hari n'uwaje kunshaka bukaza afite imbunda twahoze tubyibukiranye ahangaha bamubwiye nyine muko ndahari aravuga ngo arahari ndabizi tugikora hariya ku gishushu akorana pisto mu mufuka amenasa umukozi wari umubwiye ko ndahari akifotora yambaye ubusa akabikwiza hanze hose ku mbuga nkoranyambaga. Wowe ishyire mu mwanya wanjye nawe uri umubyeyi wagira intimba wababara cyane kubera iki uriya jyewe iyo murebye mubonamo umugore w'ejo ari babo twita mutima w'urugo azaba mutima w'urugo yarananiwe no kuba mutima w'umubiri. Uri umubyeyi utangira gutekereza umwuzukuru azaguha ukumvugiza ubwoba ugatinya n'uburere azamuha. Niwe dutezemo nyine uzaturerera iyo wambaye ubusa ukishyira ku karubanda hariya. None se ibyo bamamaza byose mwimurikagurisha ntitubigura ko ntawe urajya kumuhagarara hejuru ngo kuki uguze iki ngiki kandi bacyamamaje. Rero d'abord uzatuma bagutinyuka ntibongere kukuba bakuvogere bagukakawe bagukora ahantu hose bagire gute mbega wiyimya agaciro nta wundi azakaguha. Cyewe nibyo mba mvuga ariko uza gukoresha imibonano mpuzabitsina mutabyumvikanye uzamurege bamuhana ariko uzamenye kuri nyirabayaza. Reka dusoreze ku rubyiruko nkuko nabitangiriyeho mbivuga njya mbona rutukana ku mbuga nkoranyambaga nabonye mu iyi minsi libera bikurikiranye abibasirana abandi ku mbuga nkoranyambaga barabakurikirana kuki utaratanga ikirego kutaratanga ikirego narimo nta nubwo nzagitanga. Mama Immaculée wenda bakwibasira cyane oya wenda warukwiye gutanga ikirego ni ababyeyi be ntabwo ari giye byese biriya bintwaye cyakora umwana wanjye we apimye kubikora wamurega kuya ahubwo narara amageragere kubera reka tubyihore wakihanira cyane rwose ukanyibasira ni mama Imana ntacyo byantwara ntaswe bari uzi ko buri bishobora gusanga ari n'abantu batarenze babiri. None Mama Immaculée bagiye bita kuri igihugu byo mbona bikubuza amahoro birambuza amahoro cyane birayambuza ibyo nakubwiye impamvu iyo wamwibasiye wibasiye buri munyarwanda wese wamutoye niwe uhagarariye itegeko nshinga uramwibasira kandi bwa cyangwa mu muhanda ngo mpishuri ngo turashaka amashanyarazi ngo turashaka urabisaba ndetse. Niba ukeneye kumenya iby'ibwami byibariza bari ibwami baguha amakuru mpamo na Kirabove France ikorera i Paris nizobereye neza uko yakujyana i Burayi kandi ifite n'ubushobozi bwo kugufasha kujyayo. Kirabove France iguha ubutumire buturutse mu Bufaransa bwabanje kwemerwa n'urukiko rw'Ubufaransa ari nacyo kiguhesha amahirwe agera kuri 98% yo kuba utabura visa. Ubutumire bujya i Burayi uhabwa na Kirabove France buba buherekejwe n'icyangombwa cyatanzwe n'urukiko rw'ubucuruzi mu Bufaransa kandi bukaguhesha kugenda no gutembera uko ushatse mu bihugu byose bigize umuryango umwe bw'Uburayi. Akarusho nuko igiciro gisabwa ku muntu umwe ari nacyo gisabwa ku muryango wose cyangwa itsinda ry'abantu bari kumwe kandi uwemerewe akaba atagarukira i Paris mu Bufaransa gusa kuko yanatembera mu Busuwisi, Ububirigi, Ubutaliyani, Ubudage n'ahandi mu bumwe bw'Uburayi. Gera ku birenze inzozi zawe zo gutembera i Burayi, kwidagadurayo cyangwa guhahira ibyo wifuza ubifashijwemo na Kirabove France. Ku bindi bisobanuro bandikire ku mbuga nkoranyambaga zabo cyangwa kuri telefone ubona kuri ekara yawe. Reka mbasuze kandi mbashimire mwese mudukurikiye muri hirya no hino mu Rwanda n'abadukurikiye bari mu mahanga mu bihugu bitandukanye hirya no hino ku isi. Turi kumwe na Ingabire Marie Immaculée ntabwo ari ubwa mbere tuganiriye n'umumama ukunda kuganira no gutanga ibitekerezo rimwe na rimwe akanabizira. Mama Immaculée nyambona ari igihe rwose bakwibasira kuri Twitter no ku zindi mbuga nkoranyambaga havuga none harabireka tu ntabwo azongera. Murakoze ariko ngira ngo yabatari jewe burya icyo ubushaka iyo watatse umuntu kuriya ubushaka kumucecekesha kubera ko mu byavuga harimo ukuri kukuguye nabi wowe ubwo rero ubiretse wabufashije wa wundi kandi ngiye nta nshingano zo kubafasha mfite oya ahubwo ntera imbaraga
gukomeza cyane. Transparency International Rwanda ni umuryango navuga ngo ubuhanganyemo n'inzego cyane cyane z'ubuyobozi. Nabonye hano na password ya wifi yanyu irimo zero tolerance kuri ruswa. Yego, ni ibintu mwiyemeje, ariko nanone ku rundi ruhande nkabona ushatse kwibasira ubuyobozi, ushatse gutuka inzego z'ubuyobozi, cyane cyane ututse umukuru w'igihugu, nawe ntabwo mworohera. Ibyo bintu bibalansinga gute? Ndabibalansinga cyane. Hari kurwanya ruswa n'akarengane, ibyo ntabwo tubinegose. Hari ugaragaweho ruswa, waba uyitanga cyangwa uyakira, ugaragaweho kurenganya abaturage, icyo gihe jyewe nawe ntaho duhurira, ndagomba kukurwanya kuko nawe urarwanya igihugu, urarwanya iterambere ry'abanyarwanda. Kandi ubwo nyine ubutari umuntu dushobora kujyana mu nzira imwe. Niba nabwo utangiye gufata nk'umukuru w'igihugu n'urugero ukamutuka, n'undi mwana wese nzasanga atuka umubyeyi, ni uko ubu ngubu ngo binabujijwe ntawe ugihana umwana, ngo ntibanabakangara nta n'igitsuri, ngo ntibakajye babakoraho kandi barangiza bakazatangara ngo abana barabananiye. Ntabwo yakunaniye, ni wowe winaniwe. Kera wafataga n'akanyafu rwose uwo mwana ukamukubita, kuko n'umutuka ibirukuri sese n'ubundi uramutukira iki? Niba hari n'ikibazo, ikintu ubona kitakozwe uko bikwiye, wakigaragaje bakagikosora. Umukuru w'igihugu buriya si umuntu erega, ni institution. Ntabwo bari umuntu nkanjye nawe n'uriya wese. Iyo umuhangaye, uhangaye itegeko nshinga rya Repubulika y'u Rwanda, uhangaye abanyarwanda bose bamutoye uko bangana kandi ni benshi. Wowe urinde ufite ubwo bubasha. Hari igihe kimwe umukuru w'igihugu yigeze kugusaba, hari ngira ngo mu mwiherero w'abayobozi bakuru w'igihugu, ageze ku kibazo kijyanye na ruswa n'akarengane, atari ko wa mudamu ujya udufasha kurwanya ruswa ntawe uri hano. Ngira ngo icyo gihe ushaka ko wari sitego ukajyayo, kuko ntabwo wari uhari muri iyo nama. Nta nubwo narindi n'Ikigali ahubwo. Ariko narindi mu Rwanda. Wahise ujyayo? Wagiyeyo wiyumva ute? Niyumva nte gute? Kumva ko bakeneye cyangwa se bahaye agaciro akazi ukora. Njyewe ndebye politike y'igihugu mu rwego rwo kurwanya ruswa n'akarengane, ndumva nari nzi ko babiha agaciro. Ntabwo nabibonye uriya munsi, kandi gituma nkubwira ko nabonye ko babiha agaciro, ngira ngo na SG wa RIB yabivuze ko mu bantu babaha amakuru harimo transparency n'urwego rw'umuvunyi. Niba utanga amakuru, ayo makuru bakayaha agaciro. Niba umuturage azana ikibazo cy'akarengane, twagisesengura twasanga karimo, twegera inzego bireba, kuko twe niyo mikorere yacu, ntabwo imikorere yacu ari ugutukana no guhangana. Hoya, kuko dushinzwe ubuvugizi, ko tutari abapolisi. Icyo gihe tukabona inzego tubigejejeho zibihaye agaciro, icyo kibazo ziragikurikiranye. Jewe niyo mpamvu mba numva nyine ko bihabwa agaciro. Ntabwo rero ari uriya munsi jewe nari mbibonye rwose. Ntabwo byantangaje. Akarengane iyo umuntu akavuza kenshi umuntu yumva yuko urenganywa ni umunyantege nkeya, umurenganya ni umunyantege nyinshi. Byanze bikunze. Intege kuzumva mu buryo bwinshi. Yes, guhangana n'abantu bafite intege, ubwo hari amafaranga, hari icyubahiro, imyanya y'ubuyobozi ikomeye, icyo gitinyiro ntabwo bijya bibaremerera mwebwe? Reka nkubwire, nari ngiye kukubwira nti niwumva kukuremeye kuba umuntu akurusha igitinyiro cyangwa uze kuzanamo n'ubujiji, iyo umuntu ajijutse kukurusha nabwo burya bafite uburemere kukurusha, yakurenganya. Ariko ikindi cyose gisigaye, kandi aha dufite ingero nyinshi, uje hano rwose twaziguha. Urwego rumwe rurakurenganya, ariko iyo uzi urundi uri bwitabaze hejuru yarwo, narwo urarwitabaza. Ni nacyo gituma twebwe hano twemera ko muri transparency, nicyo ushaka kuvuga, twemera ko nawe utanga ruswa mu by'ukuri uri korompe. Baswe niba yanayikwatse, kuki wowe wimuha
wagiye aho ukabibwira inzego bireba uzagende urya kararibwa ntabwo ntimuzi se kesizi zijya ziba ni ukuvuga ngo ni nabyo byiza kugira ngo tunarwanye impande zombi kubera yuko niba ari abanyarwanda gusa niba ari abantu bose ntabwo mbisa ko abanyarwanda nibo nzi cyane kuko nanjye ndiwe kandi nibo tubana bafite iyindi ngeso kandi nayo mu by'ukuri burya ni corruption ni moral corruption mbi cyane yitwa kubeshya umuntu ashobora kuza akakubeshyera akakugerekaho ikintu utaranigera utekereza tureke kuba wagikoze ariko utaranigera utekereza uzi ko hari ubwo umuntu yicara wenda nubwo mukiri abana ariko ndabizi ko bamaze kubibona ntabwo muri impinja zitaraba mu buzima buri active hanze umuntu akaba yakubwira amakuru ngo yitwa yawe ukiyoberwa nawe ukumva uwo muntu utamuzi nawe ukumve ngo yari wowe so urumva ko ibyo byose birasaba urundi rwego ruza gushyiramo ubushishozi kurushaho ni nayo mpamvu uburyo uzabona mu nkiko hari ubujurire nta muntu nta cyaha nta rubanza na rumwe ruragarukira ku rukiko rw'ibanze ntarwo kugira ngo baguhe ubwinyagamburiro nawe ubone ukugira urumva rero nakubwiye ko hazamo ubujiji ukumva ugize ubwoba ko ari Theo sinamukira sibyo ibintu ni bibiri wenda nawe ntabwo uri clean uzi ko utari umwere cyangwa se uri injiji ubwo bwo burabuterwa n'ubujiji kuko nta Theo uri hejuru y'amategeko n'inzego zose z'igihugu kwitabaza rero inzego hari ikintu abantu bajya bavuga kikambabaza kuko genzi ko atari cyo ariko babyishyizemo ngo ntawe uburana n'umunyamafaranga wowe kuburana n'itegeko amafaranga aje mwate abanyarwanda bavuze ko ngaho aho umuntu aho akubise ifaranga rikubise horoha ntabwo yavuze ko ni za ngeso mbi zo kumenyera ruswa ubundi niba wanajuriye kuko imanza zose ntizishobora kugera mu rukiko rw'ikirenga n'urugero ukageraho urubanza rwawe nta utagishoboye kujurira nta voie de recours ufite mu mbe waremba ivuge gutyo icyo gihe jya muri court of appeal nicyo yagiriye jya ku muvunyi nicyo yagiriye ibyo byose se wenda ntunabizi ngwino hano twitabaze twe turakugira inama tugufashe n'ubuvugizi kuko bariya bose dukorana kandi ngira mwabibonye ko turakorana rwose dukorana nyine muri ubwo buryo urebye nk'umuvugizi w'inkiko twaramuzonze akabaye muramuhamagara umvi none rega niwe inspector wumvise ko procureur general yavuze ati buri nzego zose zifite umugenzuzi abo bagenzuzi turakorana cyane kandi turashima imikoranire kuko hari ibibazo byinshi tumaze kubona byakemutse aribo binyuze ko twebwe nta bushobozi twari dufite bwo kubikemura ntabwo giye nafata umucamanza ngo mujyane muri conseil y'abacamanza ntabwo bikunda itegeko ntiribimpera ububasha donc ni ukuvuga ngo icyo twe tuvuga abantu bakwiye kujijuka aranesiyo rwose ndayemera na kare twahoze tubivugana n'umuvunyi mukuru hakwiye kujya habaho campaigns nyinshi zisobanurira umuturage uburenganzira bwe n'inzego yitabaza iyo bigenze gutya na gutya naho ubundi burya ntibazakubeshye iyo ufite ukuri birangira umutsinzi uwo muntu Ingabire Marie Immaculée ati ntabwo dutinya urwego cyangwa umuntu runaka hari umwisumbuyeho ariko tuzi ko hari umukozi wanyu bigeze kwica nubwo ari mu myaka yatambutse baramwishe ariko kuba baramwishe ni n'abasirikare bamwishe uzi ko banahamijwe icyaha n'urukiko baranakatiwe n'ubu baracyafunzwe ariko ibyo ntabwo byagutera ubwoba ngo uvuge ngo bariya kandi bo ahubwo bamwishe ngo atabarega nawe yabaye umwana wenda hari ukuntu mu kazi kacu tugomba gukora ngira ngo sinibuke wabivuze ninde mu baduhaye ibiganiro kare ni Chief Justice wungirije
yes byo wavuze ko yagira ngo wari uhagarariye polisi wavuze ko niba ugiye gutanga amakuru uhagarariye polisi niba ugiye gutanga amakuru nawe ntugomba kurega agatuza akanabyigamba ati hari n'abajya kubaburira ahubwo ngo ibyo uri mumenye ko baza kugufata mvuye kugutanga urumva ubundi wowe iyo uhanganye n'umunyabyaha wimuburira niba uramutse umubwiye uti ingeso wayiretse wigira ahandi uyijyana nicyo bisobanuye naho ubundi bivuge muri rusange niba uteganya kumutanga wa mugari numva ariko babyita urabimubwirira iki mu by'ukuri nta menase wowe uragira niyo wenda umuntu atagira icyo agutwara ariko avuga ati uriya mukecuru ibintu yigize azibonera rimwe kabiri hari n'uwaje kunshaka ku kazi afite imbunda twahoze tubyibukiranya aha ngaha bamubwiye nyine muko ndahari aravuga ngo arahari ndabizi tugikora hariya ku gishushu akurana pisito mu mufuka amenasa umukozi wari umubwiye ko ndahari twariho twiga kuri polisi zitugenga tuza kugera ku kintu cy'umutekano nuko ugomba gucunga nta nubwo icyo gihe sinari no mu Rwanda menya n'indi Zimbabwe cyangwa yesi nibuka ariko icyo nzi sinari ku biro ubwabyo ushobora no kugira ubwoba ukavuga uti icyo gihe ntabwo wabugize kumva ko umuntu yaje kureba ku kazi n'imbunda ntabwo nagize hari inyito hari imvugo mu Kinyarwanda bagira ati niki cyakumaza ubwoba umenya ntabwo navukanye icyamaze ubwoba ni uko nzi neza ko burya shaho niba hari umuntu w'intege nkubaho mutazi ni umunyabyaha umunyabyaha agira intege nke biteye ubwoba uzi ko burya umwana w'imyaka 5 ashobora gufata umujura uzi ko amukanga akiruka muri psikoloji bajyaga batubwira ko n'inyoni ivuze mu giti umujura avuga ati iri kundega kuza wowe wafata imbunda ko ari ibyo nyine by'iterabwoba utazi nawe uri witera turi mu biro turi benshi igenda mu mabiro aho ubona hose kuva hasi ntujya hano hari biro wabonye irimo ubusa kugira hariya hejuru hose ntiharimo abantu ukuyemo umuntu umwe uramurashe cyangwa babiri ubwo wowe ngo wasohokaho niko byumva atari mu Rwanda byakunda atari nibyo twahoze tuvuga cya gihe nibagiwe no kubibabwira twe turiho turavuga ngo abanyururu bakubita abandi b'urugomo kuko muri gereza habamwe ibyihebe kandi njye njya mbibwira abantu ntibabyemere hari kesi twagize ndumva ari mu karere ka Rusizi niba atari Rusizi ni Nyamasheke niwe ariko ni hariya nabwo umuntu bagenzi be nyine bamuhohoteye njye ambwira mujye mumenya ngo hano tubana n'ibyihebe tekereza njye bankatiye burundu sibyo nzi ko ntazigera mvamo kwenda nahamijwe icyaha cy'ubwicanyi nahamijwe icyaha cyo gusambanya umwana bisobanuye ngo no mu mbabazi nyakubahwa perezida wa repubulika atanga sinzabamo na rimwe siko bimeze icyo gihe uraza kunyirataho ndegaho agatuza umbwira ngo n'igituma wowe ufite icyumba cyawe we baguhaye icyumba cyawe kubera ko urwaye abagenzi bawe ntibabizi ariko gereza n'abaganga bo babiziranye ugiye kubabwira ngo nuko ukomeye cyane ngo uri na mano ngo ngende na maneko ngo utakora gutya ndagutanga nutagira gutya what bagufunze kubera icyaha none uri urakorera ibindi muri gereza by'iterabwoba wa murakare rero nukomeza kumukina ku mubyimba gutyo haragukubita mu bindi bihugu barabica warubizi ntabwo urumva abanyururu bicanye ngira ngo wenda ibyo bikomojeho ku kibazo nabajije mvuga niwe wakibajije ku bantu wenda batari kubyumva ni mu kiganiro inzego z'ubutabera zagiranye n'abanyamakuru hanyuma naje kubazamo nyine ibijyanye n'umuntu nuko ntavuze ariko ni Jean Paul Nkundineza ntabwo nari so wavugaga yego so ko yakubitswe muri gereza tukabazaga rero urwego rw'amagereza babafunze yego barabafunze hariya nta na ruswa njyewe nabonyemo oya ariko uwakubiswe yakubiswe n'abantu baguririwe ngo ntago ari ruswa ariko se dufite ibimenyetso reka mbabwire gihe nsigaye ngira ikibazo twafilima ibintu dukeka cyangwa twumvise cyadutekereza
muri deontology yacu twebwe kirazira birasaba ibimenyetso reka nguhe urugero hari ikiganiro nahoze ndeba uyu munsi cyangwa nta nubwo ari igihe wakirebaga n'umuntu twari kumwe yewe kiri kuri ya mashine ntajya ndeba kuko sinabona umwanya wo kureba shene zose vraiment mba nzi izo ndeba akenshi hari n'ubwo ndeba titre ubwayo igatuma ntagifungura ntabwo wambwira ko uvuye ikuzimu ngo nirirwe ndeba agiye sinshaka amakuru y'abazimu ndashaka y'abazimu ntabwo wambwira ngo uje kumpanurira ngo mbirebe cyangwa uri umuhanuzi woya sinkeneye umpanurira hari byinshi ntareba kubera impamvu hari n'amacanozi rega atabazwi nabyo mujye mubyibuka ntabwo burya abantu bose bayareba icyo gihe rero uwo nguwo numvaga bavuga ngo umuntu wakubiswe w'iburera ngo mbambe yarafunzwe kwa acuruza akanyanga aje ngo aza yaramugaye atabasha kuvuga mbese anikoraho imyanda ngo agenda ngo akajya no kurandura imyaka ngo y'abaturage ngo biraterwa n'inkoni yakubitiwe muri gereza turi muganga nta raporo ya muganga ubonye ibyemeza uraza se kumbwira ko no gucuruza akanyanga yabitewe n'inkoni yakubitiwe muri gereza ko nacyo ari icyaha ikindi giteye ubwoba nta ndangamuntu yagiraga kandi ngo yari afite umugore avuye muri gereza umugore amurebye asanga ntazashobora kumurwaza arigendera aramuvaho ubwo ntibari baranasezeranye certainly no ntabwo bari barasezeranye hanyuma yarangiza kuba ataragira ngo indangamuntu se arengeje imyaka 16 nabwo nuko yakubitiwe muri gereza umuntu asanzwe afite ikibazo ahubwo wenda kuba muri gereza byatumye bihuhuka ariko asanzwe gifite urarinda uzana umugore utagira indangamuntu nta kibazo ufite wowe uracuruza akanyanga muri uru Rwanda ku manywa y'ihangu nta kibazo ufite rero guhamya ngo kubera ko yakubiswe byagenze gutya ibyo ndabyanga cyane yewe kuko ushobora gusanga hari n'undi muntu uri guhohotera umubeshyera sibyo abo ngabo bashobora kuba baraguririwe ntabwo mbizi kuko ibyo bambwiye amakesi menshi tuyabaza ariko ubuyobozi bw'amagereza nyine kuko nibo bemerewe kutuvugisha imfungwa ntabwo abagororwa ntabwo tubyemerewe icyo nemera barabaguririye batarabaguririye simbizi ariko niba wabiketse please shaka ibimenyetso n'uwo muntu wabaguririye ahubwo ni nawe nyirabayazana niwe wateye abo kwinjira mu cyaha nawe nabiryozwe rero kuko itegeko niko rivuga naho gupfa kubikeka gusa kuko yewe simbizi njya mvuga ngo usibye umurwayi wo mu mutwe cyangwa umusinzi abo bantu uko ari babiri nibo ko mushobora guhura bakagukubita nta kintu batwaye witambukira muri uyu ugira ngo bari barwana mu kabari hari ikintu baba bapfuye ntacyo uzi ko hari n'ubwo baba basangiraga bikarangira barwanya n'umuntu ufite uburwayi bwo mu mutwe iyo asanzwe iyo ari violent buriya bagira ibihe bitandukanye ndabashobora kugukubita nta n'ikintu mubwiye atazi niyuva niyuye abasigaye bose haba hari impamvu wenda baragusembura nawe ukagwa muri uwo mutego bakabona uko bagukubita ariko nukuri baramutse baraguririwe nukuri genda ndasaba ko ibyo bintu byamenyekana kuko yaba ari uwundi muco mubi cyane kandi tutawuciye muri sosiyete cyazaba icyorezo kizaturushya cyane ugasanga turi mu gihugu kirimo anarchi kandi ibyo ngira ntabyifuza kuko iyi hari nawe kugeraho uvuze ibijyanye n'uburwayi hari ubwo twemezwa na muganga ariko hari n'imico idasanzwe ureba uburyo umuntu yitwara nk'uko wari ubivuze ukavuga ngo uriya muntu ntabwo ari muzima yego iyo urebye ibimaze iminsi bivugwa ku mbuga nkoranyambaga uzi ko hari na bamwe bakurikiranywe abandi bikabajyana mu bigo ngororamuco uru rubyiruko urubona gute Mama Immaculée ni ukuri kw'Imana niba hari ikintu cyanshimishije ko ngiye nari maze iminsi mbivuga ni uko nyakubahwa perezida wa repubulika yavuze kiriya kintu
kuko we iyo avuze abantu bose bamutega amatwi, ntabwo ari nkatwe. ubu ngubu ibi biganiro dukora bizarebwa n'ushatse, udashaka ntazabireba, hari n'uzabitangira ntabirangize. ariko iyo ari perezida wa repubulika yavuze, muzi ko twese ijambo rye turarikurikira kandi tukaritangira tukarirangiza. Theo ntababeshya, aba bana bacu bantera ubwoba cyane, bantera ubwoba kuko reba uyu mwana w'umukobwa, ni umwana, abo basore bose ahubwo nawe nuko mbona yishinga kugendana n'abamaze gushaka. ujya ushaka n'abasore ubusaba bazakumarira iki? ko ibyabo bamaze kubishyira ku murongo. ni umukobwa mwiza, ni umwana wacu, ni umwana ubona guteye ishema, mvuga uti uyu mwana kuba ari umunyarwandakazi biranejereje. kandi abana bose bamwene iki kigero, bamwene iyi myaka, ni ukuri ko Imana bateye imbabazi, baba ari beza. numbonera uwo muri iki kigero ukanyereka utari kuri ya mukobwa ni mubi, ni ukuri nzagusengerera. ntibikunda yarangiza akagenda akiyambura iriya pantaro, akifotora yambaye ubusa, akabikwiza hanze hose ku mbuga nkoranyambaga. wowe ishyire mu mwanya wanjye, nawe uri umubyeyi, wagira intimba, wababara cyane. kubera iki? uriya jyewe iyo murebye mubonamo umugore w'ejo, ari bo twita mutima w'urugo. azaba mutima w'urugo, yarananiwe no kuba mutima w'umubiri. uri umubyeyi utangira gutekereza umwuzukuru azaguha, ukumvugiza ubwoba, ugatinya n'uburere azamuha. niwe dutezemo nyine uzaturerera, sibyo? kuko aba niwe bazaturerera abuzukuru. twe twarabareze, ariko natwe turashaka ko baturerera abuzukuru kugira ngo tugende duhererekanya. iyo rero ubonye nka biriya urababara cyane. ntabwo ari umuco, nta kinyabupfura, nta burere, na bariya bose barababeshya, bakahimbaza cyane, bakabaha n'amafaranga, bakagira gute, bakanavuga ngo ni ibyamamare. hakurya ugiye ukamubwira ngo mushaka umushyire mu rugo, ntiyabikora. ni ukuri ntabyo yakora, harababeshya. rero abo bana abenshi umuntu ababonye aravuga ati nkuriya ntiyakobwa, kandi Ingabire Marie Immaculée ari mu bantu batemera inkwano cyane. ntabwo nemera inkwano. buriya jyewe ndi umugenda promoter. inkwano njya mbaza meaning yayo, kandi ni kuva kera. bakambwira ngo ni ugushimira ababyeyi b'umukobwa ngo ko bareze neza. aho umuhungu bo kuki tutabashimira? bose ntibareze, bose ntibavunitse. none se umuhungu warezwe nabi urifuza kumushyingira? yesi ibindi bintu bisumbanya abantu. sosiyete yacu yari ifite uburyo yubatse ibintu bipfuye. twari dukwiye rero ko ubu ngubu tubigorora. umukobwa akamera nk'igicuruzwa. ubu noneho niho bigeze. kera byari byiza. ubu inkwano zo hasigaye hariho no kuzigena hakurikijwe amashuri abantu bize. ati umukobwa wacu yize masters, utabonye angahe ntibyaba. none se umuhungu we ntiyize? bamushyingiye umuhinzi mworozi, nawe yarize. erega giye ni icyombazi. ariko uriya mukobwa ugasanga kwitwa ngo arahi ababyeyi icyubahiro, abo umuhungu ntibakwiye icyubahiro kweri. kera inkwano yari nziza, bazanaga inka bagakwa, sibyo? yabyara bakaza kukurongoranya, wowe wakoye, bikaba uruhererekane rw'ubumwe. ukajya uvuga uti disiri yikomoka ku nkwano ya naka, disiri yikomoka ku ndongoranyo ya naka. ariya amafaranga babaho uzajya werekana iki kiyakomokaho. ntabwo murajyayo wenda aho bafashe nk'irembo, haba hari inka zo muri computer. ntabwo nzasubirayo. oya nibura n'inka zo muri computer nazo nyine bitera umujinya na biriya birimo. ngo bavuye kuzireba mu rwuri, ngo abashumba ariko icyo jyewe ngira cyane nkumva kirambabaje, ni ukuri kw'Imana ababyeyi b'umuhungu n'ab'umukobwa baba baciririkanya nk'uko uzi waciririkanya ugiye kugura isambu cyangwa inka cyangwa ihene cyangwa ikindi kintu cyose. na rya shimwe ribaye ishimwe, ishimwe rigira ikiguzi. umuntu ntiyaciririkanya. no, iyo ngushima ngo icyo mfite, ubwo si yo nkwano ni ya bwoko ki? ugasanga umwana w'umuhungu ariho arajya gufata ideni muri banki
ngo akunde abone inkwano, abana bagatangirira urugo ku ideni. Ubwo ababyeyi bo baba bumva hari umuco mwiza bafite, ugasanga umukobwa wenda niwe afite amafaranga arayaha umuhungu ngo nagiye kumugwa. Iyo kinamico nigira ite? Abana bakundanye, sibyo? Ahubwo jewe nari nzi ko imiryango yombi waba umuhungu n'umukobwa buri bose bareba mikoro yabo bagashyira hamwe bagaha abana bati dore bana bacu hari icyo bitakubakira abana. Njye nibyo nshaka. Usika ngo yabuze inkwano kwe inkwano ndani aya against ni iri burya rero yavuze ngo uriya ntazakobwa Justement nabyo bifite icyo bivuze. Twabivuze ko ntabwo ari umukobwa w'umutima, nta mugabo uzifuza kumushaka. Naho inkwano yo nk'inkwano ubwayo, ibintu byose byajemo kapitalisme mana yanjye. Umuntu yahoze atubwira ukuntu ngo kera umuntu yavaga tuvuge nka za Rusizi iriya akajya gucumbika Ikirehe, bagendaga n'amaguru nta modoka zihari, akajya nk'Ikirehe gusura abantu, yagendaga acumbika. None ubu iyo ugiye ukabura n'imodoka, aho ugiye hafi aho kugucumbikira bakwereka hoteli iri hafi aho iherereye, ukajya mu hoteli nyine ukayishyura amafaranga. Ayo mafaranga yaje yadukuyemo ubumuntu. Mama Immaculée, uvuze ku by'abana b'abakobwa kandi nzi ko unarwanya ibijyanye n'ihohoterwa rishingiye ku gitsina. Ndabirwanya cyane. Hari abajya bahuza ihohoterwa rishingiye ku gitsina n'imyambarire y'abakobwa. Hari aho mbihuza naho ntabihuza. Kwambara ubusabye rwose ndabihuza pe. Ndabizi baranduzanye nyine n'ubundi kuntuka ariko bantu birangira. Hari abafeministe baza kukubwira ko niyo yakambara ubusa ari uburenganzira bwe, udafite uburenganzira bwo kumufata ku ngufu. Uburenganzira bwe bugarukira aho ubwanjye butangirira. Nanjye mu burenganzira bwanjye sinshaka kubona umukobwa wambaye ubusa kandi atarwaye mu mutwe, ari muzima. Ni doko ubwo burenganzira bwe ntabwo. Ibintu byose ntitukabyita uburenganzira. Reka nkubwire aho mbyita ko bishobora kuba impamvu. Iyo wambaye ubusa ukishyira ku karubanda hariya, none se ibyo bamamaza byose mwimurikagurisha ntitubigura? Ko ntawe urajya kumuhagarara hejuru ngo kuki uguze iki ngiki kandi bacyamamaje. Rero d'abord uzatuma bagutinyuka, ntibongere kukubaha, bakuvogere, bagukakawe, bagukora ahantu hose, bagire gute, mbega wiyimye agaciro nta wundi azakaguha. Cyewe nibyo mba mvuga. Ariko uza gukoresha imibonano mpuzabitsina mutabyumvikanye, uzamurege bamuhana, ariko uzamenye kuri nyirabayaza kuko we bagomba kumuhana. Jya numva mwitiranya n'amagambo, jewe nkoresha amagambo ari mu mategeko kunyamakuru rwose, kandi ngo mu byo mushinzwe harimo no kutushishura. Niyo tujijwe ntimudukosora. Ubundi kuvuga ngo gusambanya umuntu, abantu babiri basambanye birasaba ko hari bakuze barengeje imyaka 18, birasaba ko hari umwe wari usanzwe ufite amasezerano n'undi akaba ahemukiye mugenzi we, kuko leta ntabwo ari amategeko nk'aya Kiliziya yihana ko mwakoranye amasezerano na mugenzi wawe kutazamuhemukira, none wamuciye inyuma wamuhemukiye. Ariko ntabwo ari nk'Imana yo mu mategeko yayo ya 6 yavuze ntuzasambane whoever you are. Siko bimeze. Rero ukumva umuntu aratinyutse arakubwiye ngo bafashe umwana ku ngufu, umwana umufata ku ngufu arazigira. Ese mwabanje kurwana, mwagundaguranye, noneho umurusha ingufu, umwana baramusambanya. Umuntu mukuru bakamufata ku ngufu iyo habaye imibonano mpuzabitsina mutemeranyijweho, sibyo? Ariko niba mwayemeranyijweho, icyo gihe nta nicyo ujya kuvuga. Ngewe gusa ikiri bumbabazi nuko wenda ya myifatire yawe yatumye bagutinyuka batakabaye bagutinyuka. Kandi Theo, nawe uri umugabo, uri n'umusore, uracyari muto, kugira ngo ujye gukora babyita ngo ni avance ku mukobwa, biterwa nuko yitwaye imbere yawe. Hari utinya utatinyuka no kubibwira. Wenda nge ntubinge mbere, ariko wowe ku mutima wawe urabizi. Nicyo rero giye mbavuga. Tukiri kuri icyo, hashize imyaka rwose itari munsi y'5 wigeze kumbwira akantu urambwira uti umwana w'imyaka 3
wakira indazi rye agashyira ku kibuno, aturiya mwana umutoje no kuvuga oya yabyumva cyane. ibyo bintu urabihuza gute ku kuba abana batarageza imyaka y'ubukure bashobora gusambanywa nabo bakwiye guhabwa inshingano yo kugira uruhare mu kuba batasambanywa? Erega ubundi se uragira ngo si uko ari ku itegeko ryabivuze? Urakeka umuntu w'imyaka 15, 16, 17 wa 18 amurusha iki mu mitekerereze? Ntacyo. Ni uko itegeko ryashinze iriya myaka. Ni ukuvuga ngo abenshi muri abo banabigiramo uruhare. Gusa turagomba kubarengera. Ntuzajya kugenda ngo ufate umwana w'imyaka 14 umukoresha imibonano mpuzabitsina nurangiza uzumbwire ngo nawe yari yemeye ibyo atazi, ntazi n'ingaruka zabyo. Dufite rero ibibazo bibiri. Nanjye ndi umubyeyi rwose, ababyeyi bagenzi banjye ntibandakarire, tujye tuvugisha ukuri, niho ibibazo bizakemuka. Hari ibibazo bibiri bibitera, ariko byose birakomoka ku burere duha abana bakiri bato. Njyewe nemera ko umwana ananira umubyeyi pe, arakunanira ukabura aho ukwirwa, ari wowe wamwibyariye. Ariko burya ntabwo abitangiye uwo munsi, yagucitse kera, wararangaye. Igihe yavuga yo ni umwana, uriya mwana, ariko urabizi nk'ubu avuze iki nkanga yarira akazageza ejo, azageze n'ejo bundi. None se murirebaje inemera ibyo ashaka byose, ibitunganye n'ibidatunganye ngo atarira, narira asarangira. Hari umuyobozi wigeze kuvuga, Imana ikomeze imutuze heza cyane, ntabwo akiturimo, ariko mwebwe ntimubizi. Ngira ngo icyo gihe namwe mwatangiraga segonderi, niba mwari muri primaire, niba mwarigaga. Igihe baca amadiplome y'abana baprofitiye mu kavuyo kumwe nyine abajene bavuga, baragenda babona amadiplome ariko mu by'ukuri batarizi. Nta n'ikizami cya leta mu by'ukuri bakoze. Igihe cya Mudidi? Imbere. Cyari igihe cya leta Karemera. Noneho nyine baza guca rero amadiplome. Ayo madiplome barayaca kuko yari amadiplome atariyo. Birangiye abantu baravuga ngo nyine abaturage ngo bari abana buriya murabarakaza, baragira umujinya, barivumbura, baragira gute, muratuma banga leta. Umuyobozi umwe arabareba arababwira ati genda ubambwirire ngo ufite ingwa yiziture. Urumva? Ibyo no kuvuga ngo ni kwa kundi wanga ko umwana yigira ibiro biteze, akwigiraho ibyo ashaka byose. Umwana wakuze gutyo ntuzajya kumubuza ikintu ku myaka 10 ngo akwemerere. Ntibishoboka, ntibibaho. Wongere kuko icyo gihe bazabaze no kukubeshya. Zuko azajya nakubeshya kakubwira ibyo azi ko wemera, kuko noneho nyine yanamenye ubwenge, wamuretse cya gihe wari ukimushoboye. Ni ukuvuga ngo iki, abana bacu byinshi babiterwa n'irari. Aricara nakubona na iPhone ngo nawe arayishaka, wese ko wirirwa ukora ukaba uyiguza amafaranga wahembwe, warashaka yakwihe kandi adakora. Niyagira uza kuyimushukisha hano ati ndaguha iPhone, haraza kumwemerera. Mwarangiza mukabeshyera ubukene, dore ko bwago ngiye kujya mvugira ubukene. Umuntu ararya ruswa ngo ni ubukene, umuntu arajya kuba indaya ngo ni ubukene, umuntu aragira gute, ntabwo ari ubukene, ni irari, ni gushaka ubuzima wumva bukoroheye. Ubuse n'u Rwanda ntabwo ari nk'igihugu ko ari urukene ruzajye kuba indaya. Niba ikibazo ari ubukene, n'u Rwanda rurakene, ruzarya ruswa, ruzajye gutwara inda zitateganijwe. Uvuze u Rwanda, nibuka ko mu kiganiro twagiranye nubwo utaduhaye imibare ariko watubwiye ko mugiye kumurika ibijyanye n'ubushakashatsi ku rwego mpuzamahanga bugaragaza. Tuzayibaheje. Yego, ntabwo ngiye kwikubaza, ariko icyo twamaze kumenya ko wakitubwiye ni uko u Rwanda ruza imbere mu bihugu byinshi bya Afurika. Navuze iby'ubushize, mubyumve neza, iby'imyaka ishize. Ntabwo turashingira kuri ibyo, ntekereza ko tutasubiye inyuma.
ntabwo mbizi ubu ngubu ntiturabishyira hanze ntitujya tunabivuga kirazira tubivugira rimwe itariki imwe ni ukuvuga ngo imiryango yose iri muri Transparency International chapters zose zizashyira kiriya cyegeranyo hanze ejo twese ku itariki 11 z'ukwezi kwa kabiri. Igitandukana ni amasaha kuko dufite amasaha adasa ariko ubundi twese itariki n'imwe. Ndavuga nti iyo dushingiye nko ku byatangajwe ubushize umwihariko w'u Rwanda ni umuco, ni ubushake bwa politike, ni iki ubona gituma u Rwanda ruza mu bihugu biri imbere mu kurwanya ruswa? Ubushake bwa politiki ndabwemera cyane, ubwo burahari. Hari amategeko n'inzego. Hari ibihugu byinshi muri Afurika utasangamo ombudsman. Kwanza jewe uwo mwita ombudsperson kuko niba ari umugore uramwita ombudsman ni gute? Ubu ngaho ndebera urafata honorable Nirere Madeleine ngo ni ombudsman abaye manateze ni ombudswoman ariko wabitekereje yumvaga nta mugore uzajya muri uriya mwanya. Nacyo ni ikindi mu by'u Rwanda rweshejeho agahigo rwaciye icyo kintu cyari tabu ko umugore atazakora iki aho kuba chairman ni chairperson. Nose nabo umugore uzabigenzura. Bigeze kujya muri Sonarwa hari honorable Mukasine Marie Claire sanga ku rugi rwe hari icyapa cyanditseho ngo chairman. Narakimanuye gipa kin'imisumari nanjye nsari nuse nkora chairman gute? Wowe uri chairman? Kuko bumvaga nta uzayobora Sonarwa atari umugabo. Byarahindutse rero noneho ubu umugore. Rero icyo ngicyo nacyo kirimo cyuko amategeko hari n'inzego zikaba zihari. Donc hari ubushake, hari amategeko, hari inzego, ariko noneho hari nuko tugifite abanyarwanda benshi b'inyangamugayo. Ngewe icyo ndacyemera turacyabafite pe. Iyo urebye nk'abana b'abapolisi ndabita abana kuko ndababyaye agatora amafaranga yitwa amadolari nta muntu n'umwe yamubonye. Ibyo nabibera umuhamya kuko ndabizi narabibonye. Akaza ayo mafaranga akayatanga ariko yashyira ku mufuka ntiyagire n'umwe abimenye. We ni nayatoye sayo yasabye. Biragaragaza ko yarezwe neza muri wa muco wacu nk'abanyarwanda wa kera. Umunyarwanda wa kera yangaga guhemuka Theo, yaranabitinyaga, ariko twebwe mbona twabiciye amazi. Ni imwe ngiye mbona impamvu zikomeye ari izo ngizo. Reka dusoreze ku rubyiruko nkuko nabitangiriyeho mbivuga. Njya mbona rutukana ku mbuga nkoranyambaga. Nabonye mu iminsi iri barabikurikiranye, abibasirana abandi ku mbuga nkoranyambaga barabakurikirana. Kuki utaratanga ikirego? Kutaratanga ikirego narimo. Nta nubwo nzagitanga. Mama wenda bajya bakwibasira cyane. Oya wenda warukwiye gutanga ikirego n'ababyeyi be. Ntabwo ari giye. Ugese biriya bintwaye. Cyakora umwana wanjye we apimye kubikora. Wamurega? Kuya ahubwo narara amageragere. Kubera reka tubyihore. Wakihanira. Cyane rwose. Kuko sinategereza igihe nzamuregera. Umwana wanjye ategetse kumpangara akantuka. Simbizi cyangwa gatuka undi muntu, sibyo? Nta mwana mfite uruta wowe, ndabyibaza. Ariko dufate bari abandi bose bamuruta. Urabona nk'uyu musaza uciye akadusezera aho agiye. Umwana wanjye jewe akamuhangara akamutuka. Theo simbimwifuriza. Wahagaritse gufata umunyafu mvuga n'umufatika ntago ari uguhana. Imwe uvuga wenda ngo wamutonganyije. Wahagaritse gufata umunyafu umwana wawe ku mwana wawe afite imyaka ingahe? Atangiye arangije tronkom. Amaze we ndamusinye nk'imyaka 14 uwo mu by'ukuri umubwizisha amagambo akumva. Ushobora no kwicara mukaganira. Burya akanyaferega ugafata ku muntu utari bwumva icyo uriho umubwira. Agatinya akanyafu. Nyine akaba ariko atinya. Ariko saba abantu bakwibasira. Nta urakwibasira, nta buryo warakwibasiramo ngo
uwo munsi wawe kubere mubi? Theo tumaranye igihe kinini ariko ndabona utaramenya birasaba kumenya ndetse ko ntarakwibasira ngo ndebe wenda utanabikora uko nkuzi uburere wawe ntibwakwemerera kubikora ariko icyo nenda kukubwira usibye n'aba babiyise amazina utabuzi abaribo dejo ngo utabasha no kwitwa izina rye ngo arihagarareho umuntu utabasha no kwasima ibyo wakora wowe uramushakaho wamwihoreye niba hari inyungu abifitemo mureke yiyungukire ega Jesse nanga ko abanyarwanda bunguka ariko niyo naba nkuzi neza n'amazina yawe yombi nyazi ni wanyu cyangwa iwawe nakora hose mazi ukanyibasira ni mama Imana ntacyo byantwara ntaswe bari uzi ko buri ushobora gusanga ari n'abantu batarenze babiri none mama Immaculée bagiye bita amazina igihugu byo mbona bikubuza amahoro birambuza amahoro cyane birayambuza ibyo nakubwiye impamvu iyo wamwibasiye wibasiye buri munyarwanda wese wamutoye niwe uhagarariye itegeko nshinga uramwibasira kandi bwa cyangwa mu muhanda ngo mpishuri ngo turashaka amashanyarazi ngo turashaka urabisaba ndetse wa undi wari utukejega ni wabizana wagize ngo hari uwundi nakubwiye ngo ni nk'umwana utuka umubyeyi yego ibyo byo reka nkubwire n'undi muntu mukuru wese perezida we birarenga kuko nyine nakubwiye ko atari umuntu ni institution ariko n'undi muntu wese utuka umuntu mukuru ugiye simbyihanganira mama Immaculée ndabizi ko inshingano ziba ari nyinshi kandi n'ubundi tuzaba turi kumwe mu kumurika ko u Rwanda rwitwaye neza reka mvuge gutyo nubwo ntarabona rezida ndakeka ko ni ibiganiro dukora tutaba tugosorera mu rucaca kuko hari ubutumwa bitanga nubwo ntabwo tuba tugusorera mu rucaca nta na gato Theo ubaza aba bakozi baca kenshi iyo nk'umuntu aje avuye hehehe ikibazo ni uko bataba bazi wenda aho dufite ibiro ugasanga avuye kure kandi asize ibiri hafi ariko kenshi baraza bavuga ati nabaririje ndabashaka ko numvise nabonye mu itangazamakuru muvuga ngo mukora ibintu akenshi banaza ari we bishakira ku buryo nacyo ngira ngo ndashaka hari umuntu wansabye contact mubaza aho ari murangira arambwira ati oya ndishakira mama Immaculée nayobewe rero ikintu nzakora ngo mbumvishe biragoye kuko abantu benshi uzabe nk'umukuru w'igihugu aho nose aravuga ati mfite ikibazo kandi ubwo yagiranye ikibazo na gitifu umurenge atari ko meya hoya ndishakira perezida reka nkubwire bazaze hano birirebere twese se dukoresha itegeko kandi niyuje ukensisita rwose ukavuga ko ari igihe ushaka kundi ibyo akubwiye bitakunyuze icyo gihe barambwira nkashaka umwanya byanze bikunze kuko ngiye ntabwo nakwirirwa ahangaho umunsi wose wabibonye ko twiriramo n'ejo tuzirirana ejo bundi wenda hari indi nama ahandi hantu ejo bundi buriya hari ikindi kiniki ntabwo rero wakwegispekitinga ko uzambona isaha yose n'umwanya wose ushakiye ntabwo bikunda pe so nasozaga rero mvuga nti n'ubundi igihe tuzabakenera ko mugira icyo musangiza abanyarwanda muzatugendera kandi numva nabashimira ku mwanya wanyu uyu munsi ndetse no ku bitekerezo mwadusangije ubwo nkanashimira bakuri iki kiganiro kandi nabo nizera ko ubwo n'abari butukane mama Immaculée ngo nta kibazo ntacyo nimo Imana batukane rwose cyane hasigaye nanjye ndabashimiye ari mwebwe twaganiriye ari n'abazakurikira ibingibi twaganiriye ariko cyane n'abazabikuramo ikintu kibafitiye akamaro njya numva mubyita ngo ni ugukurikirana hakurikirana ubugenzacyaha n'ubushinjacyaha ni ugukurikira ntabwo ari ugukurikirana ariko bose ari abatumirwa ari mwebwe abadukurikiranye baragukurikirana wakoze iki wa muntu nanjye mu bintu njya nkosora abantu cyane icyo kivuga ngo abakurikirana ukwezi muragukurikirana muragushaka hwiza muragushinjiye mwakoze cyane mama Immaculée namwe nuko mwakoze cyane waba waragize inzozi zo kweguka minuriza mu bihugu nk'Ubushinwa Ubuhinde cyangwa Malaysia waba se warifuje kubona akazi keza mu bihugu nka Singapore Philippines cyangwa Qatar umuturirwa Travel Solutions bagufasha gukabya izo nzozi ukabasha kuminuriza mu bihugu bitandukanye muri Aziya cyangwa ukahabona akazi keza
ntibagufasha kubona ishuri cyangwa akazi gusa kuko banagufasha mu rugendo rwo kubona visa bakaguherekeza muri urwo rugendo ruzatuma ukabya inzozi zawe. Abifuza gutembera mu birwa byiza bya Indonesia n'abifuza kuruhukira aha hantu nyaburanga bose barabafasha. Ku bindi bisobanuro wabahamagara cyangwa ukabandikira kuri telefone ubona kuri ekran yawe.